Inkingi yo gusiba. Igisibo ni inkingi ya kane mu nkingi zigize Islamu. Intumwa y'Imana Muhammadi Imana imuhe amahoro n'imigisha yaravuze ati Isilamu yubakiye ku nkingi eshanu havugwamo no gusiba ukwezi kwa Ramadhan. Igisibo cya Ramadhan ni itegeko kuri buri muyisilamu ugeze mu gihe cy'ubukure ufite ubwenge ufite ubushobozi bwo gusiba kandi utari ku rugendo kwemeza ko ukwezi kwa Ramadhan kwinjiye bibaho iyo habonetse ukwezi kukabonwa n'amaso asanzwe cyangwa hakoreshejwe ibyuma byabugenewe nanone bikemezwa no kuzuza iminsi 30 igihe ukwezi kutabonetse ibyo kubara imigendekere y'inyenyeri nta gaciro bifite ni ngombwa kurarana umugambi wo gusiba ariko umugambi umwe mu ntangiriro z'ukwezi urahagije ukwezi kose igihe hatabayeho impamvu ituma udakurikiranya isomo iyo habayeho impamvu ituma udakomeza igisibo usabwa kongera ugashyiraho undi mugambi itegeko mu gusiba n'ukwifata ukareka ibiribwa n'ibinyobwa kuva mu museke w'ukuri kugeza izuba rirenze uriye cyangwa akagira icyangwa akeka ko umuseke utaratambika ndetse n'uriye cyangwa akanywa akeka ko izuba ryarenze bikaza kugaragara ko yibeshye igisibo cye kiba cyuzuye Intumwa Muhammadi Imana imuhe amahoro n'imigisha yaravuze ati Imana yababariye abantu banjye icyo bazakora bibeshye n'icyo bibagiwe ndetse n'icyo bakoze bashyizweho agahato